Bakunzi ba Murugo 250 TV, ndabasuje kandi mbahaye ikaze ku nkuru y'urukundo y'umunsi wa none. Tugiye kubagezaho igice cya kabiri cy'inkuru y'urukundo Gikundiro. Duheruka Chris yafashe umwanzuro wo kuvugisha Gikundiro. Ese mama yaba yaramwemereye? Byaba byaragenze gute? Mbahaye ikaze, ntimucikwe. Gusa ushatse wabanza ugakanda subscribe aho munsi hatukura, kugira ngo inkuru zose tuzajya tugenda dushyiraho ujye uzibona mu ba mbere, ndetse n'ibindi byinshi byiza byose uzajya ubibona hano kuri Mu Rugo 250 TV. Reka noneho twikomereze n'igice cya kabiri ku nkuru y'urukundo Gikundiro. Ubwo naje kumuvugisha, maze igihe kinini nari naratinye kumuvugisha. Uwo munsi hari nimugoroba, nari mvuye kwiga gutwara imodoka. Ubwo naramubonye numva ndatwawe muri njyewe, numva ndahindutse cyane mu mubiri, mbese bineza neza ku mutima biranyuzura. Mbega urukundo! Byari binkomereye cyane. Gusa naramwegereye, ndamusuhuza, hanyuma mubaza amakuru. Ariko se witwa nde? Mu rugo ni hehe, ko nkunda kukubona muri iyi karitsiye? Ati: "Nitwa Gikundiro Emeline, mu rugo ni hano hakurya y'uyu muhanda." Ahanyeretse mbona ndahazi. Ubwo twakomeje kuganira, maze kumubwira ko nishimiye guhura nawe, mpita mwaka nimero, hanyuma nawe arazima. Nasigaye mpagaze aho ngaho twaganiriraga. Hashize akanya mpita naha, gusa natahanye ibineza neza byinshi. Nkigera mu rugo, umumama tubana wandeze, ariwe mama Divine, mbese wa wundi wamvanye mu muhanda, ubwo rero yahise anuma kuri santere ngo waha utuntu tworoheje. Nuko ndagenda, ngeze aho duhahira, ndebye hirya mu kabari kari gahari, mbona papa Divine ari kumwe na Gikundiro, bishimanye cyane, mbese ubona bameze nk'abari guteretana. Ngisohoka gatoya mba mpuye n'abagabo babiri, umwe abwira undi ati: "Nturiya Eric atubwira ra?" Undi ati: "Ubuse turamwica dute?" Nuko undi aramusubiza ati: "Turamwica atashye." Ako kanya numva ngize ubwoba, hanyuma numva umwe aravuze ati: "Ariko Frank, genda ubaze neza niba ari uriya papa Gikundiro, ubundi turamwica atashye nijoro." Numva bikomeje kuncanga. Ako kanya umwe muri ba basore b'abicanyi witwa Frank mbona yambutse umuhanda, abwira umusore wari uri mu modoka ati: "Boss, uwo watubwiye n'uriya uri mu kabari uri kumwe n'akana k'agakobwa?" Nuko Eric ati: "Niwe rwose, dore n'ifoto ye ngiyi." Nahise nitahira, ariko ngenda mfite ubwoba bwinshi cyane bw'ibyo mbonye aho. Nibajije ikintu nakora biranyobera. Ubwo naragiye mbwira mama Divine uko byose byagenze, nawe aratinya, aravuga ati: "Abo bagome ubwo rero bafite gahunda yo kumwica nijoro, reka tumuhamagare hakiri kare bataza kumwirenza." Nuko afata telefone aramuhamagara, ariko phone ntiyayifata, inshuro enye zose zirashira. Nasubiyeyo ngo mubwire, ariko sinamubona, hanyuma nditahira, ariko ku bw'amahirwe musanga imuhira. Ako kanya nkigera mu rugo, phone yiwe yarasonnye, maze mama Divine arayitaba, yumva n'ijwi ry'umugabo avuga ati: "Allo?" Mama Divine nawe ati: "Allo?" Nuko wavugiraga kuri phone ahita avuga ngo: "Wampaye umugabo wawe?" Nuko mama Divine ahita ayiha papa Divine. Hanyuma umugabo wari uhamagaye aramubwira ati: "Uyu munsi urancitse, ariko ejo ntabwo uzancika." Ako kanya papa Divine yahise agira ubwoba, biramucanga. Ese mama, ibizakurikiraho bizaba bimeze bite? Ntuzacikwe n'igice cya gatatu ubutaha. Ese mama, papa Divine na Gikundiro baba bari gupanga ibiki? Baba bateretana se kuko twese twatangiye kubikeka? Ese papa Divine yaba ari se wa Gikundiro? Ese ibi bizarangira bite? Ese bariya bagabo bo bari guhiga papa Divine baba bari kumuhora iki? Nanjye mpise ngira ubwoba n'amatsiko menshi. Ba rero nawe ugize amatsiko, ntugende udakoze subscribe kugira ngo inkuru z'ubutaha ntizizagucike, by'umwihariko igice cya gatatu cya Gikundiro. Usangize n'abandi iyi nkuru kandi kugira ngo dukomeze kwaguka. Reka mbararikire igice cya gatatu cy'ubutaha. Naho ubutaha. Tuzi utekanye wiyumviye inkuru z'urukundo, inkuru z'urukundo zizabafasha kuryoherwa n'urukundo, ndetse namwe mukaryohereza ababareba. Ni kuri YouTube channel Mu Rugo 250 TV. Tuzajya tubagezaho inkuru zitandukanye z'urukundo ndetse n'ibindi biganiro byiza byagufasha kubaka urukundo hamwe n'uwawe ukunda. Bimwe muri. Ibyo biganiro rero bitandukanye muzajya mukurikira hano kuri Mu Rugo 250 TV, harimo n'izo nkuru z'urukundo. Love story, love story, love story, wow! Isoko idudubiza amazi avomerera urukundo rw'abakundana, rukaryoha, rukabaryohera. Ni love story.